iguha umugisha amafaranga yawe tugezeho Imana iguha umugisha mugire ngo ndi gutinda ibi nabyo biri muri gahunda z'ibyo nagombaga gukora Marie Aimée Prudentienne Pastor Mutesi amafaranga menshi cyane mukomere Imana amashyi kandi Imana iguha umugisha menshi cyane rwose yava mu kibanza aho uyu muhungu avuye Japhet Nkeramihigo yitwa Japhet Pro akora ibintu by'ama designs Imana imuha umugisha Japhet turakwishimiye cyane abantu bashaka gukoresha ama YouTube bazamura abasubscribers bajye bagana uwo muhungu witwa Japhet abikora neza Bosco Munyabuhoro Imana iguha umugisha amafaranga yawe twayabonye Patrick Bonigaba Yesu aguha umugisha amafaranga yawe twayabonye murakoze okay n'izindi message ziracyaza reka tuvuge ngo Imana ibahe umugisha arabatanze uyu mwanya arabagambiriye no gutanga n'abazatanga n'ikindi gihe ku bintu by'amafaranga mpita ntuza ngabanya amarere umuntu utanga n'umuntu utanga bivuye ku mutima niba utanga neza naho babandi babanje gusatura no kugira gute burya umeze nkaho bari kukwiba twebwe ntabwo tukwiba niyo twakwiba gakeya dutuje ku buryo utamenya ko twakwibye Imana ibahe umugisha rero hari n'abantu ngo bifuje guha impano uyu musore baraharira hari uwateguye impano araharira cyangwa mwazivunje mu mafaranga ndagira ngo ababyeyi barabizi hamwe bahaguruke baze hano muze hano rwose musaza na sheri mwababonye mwakomeye Imana amashyi ngwino hano kuri stage nabo bazavuga ko bahagaze ku ruhimbi rwo ku Muhima muri karitsiye ejo inkuru zizaba ari ibiciro haleluya ndagira ngo mbahe buri wese atere haleluya agire n'icyo avuga kuri uyu munsi mukuru w'umwana wawe haleluya tuhagaze hano dushima Imana kubwo kwitabira igitambo kingana gutya byadushimishije cyane ni ubwa mbere tukandagiye ahantu ariko natwe biradushimishije kuko uyu muhungu wacu tumwemereye kuzamukoreshereza indirimbo yakoze Imana amen haleluya bitwaga Agape haleluya reka mvuga bicyanda nezere
icyubahiro. Hari byinshi nawe atazi. Haleluya. Hari byinshi atazi, hari byinshi atibuka. Nibuka rimwe ajya koga n'abandi bana, akajya hejuru y'ikiyoka cyitwa uruziramire, ngo yicara wagira ngo ni umuvure yicayeho. Haleluya, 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 haleluya. Kizengurutse kigiye kumucamo kabiri, kiramusimbiza kimushugunya mwiri. Haleluya, haleluya, haleluya. Ibyo ntabwo abyibuka yigaga mu wa mbere yari umwana. Hari n'ibindi byinshi. Amena. Ibisigaye Imana ntabwo nabivuga ngo mbirangize, nabakerereza, ariko Imana ishimwe. Haleluya. Imana y'amahoro nishimwe, Imana y'amahoro nihabwe icyubahiro. Namwe mwese Imana ibahe umugisha. Haleluya. Aba babyeyi Imana ibahe umugisha, kandi ni nka mama uwamugeza hano. Ewa ni ukutarazaharira n'ijugujugu gusa. Ababyeyi babibuka byinshi, kandi uyu mukecuru amaze iminsi ari ku gikumba, mutagira ngo ni ibintu biba byoroshye. Pastor Mutesi aravuze ngo iyo ndirimbo mugende mutuze, azayikoreshereza Aloyizi mu cyimbo cyayo. Imana imuhe umugisha mu izina rya Yesu. Imana imuhe umugisha. Haleluya, haleluya. Ndanezerewe cyane umutima n'ukuri. Iryo shimwe narariyibukije. Ni igisimba kinini kiba mu mazi, hanyuma iyo gifashe umudamu kimuca amabere. Ni kinini cyane, kimeze nk'ipusi. Twari turi koga rero ndi muto, ahise abinyibutsa. Njyewe yicara hejuru nzi ngo ni nk'igiti kigiye gihingikije umurizo ngo kimfate kindi musozi, kandi nikigenda mu byondo hafi y'uruzi twari duturiye. Umbere Imana icyubahiro ababyumvise. Haleluya. Ndanezerewe rero. Ijambo ry'Imana riravuga ngo menyereza umwana muto inzira akwiye kunyura, akiri muto azarinda asaza akibihagazemo neza. Ibintu byose bishoboka yankoreye, ariko icyiza nibuka ko yambwiye ngo umurage wose yandaga agafata Bibiliya. Yakundaga gusomera Bibiliya cyane mu rugo, ni mu masengesho. Nabyutse abantu bose baza mu rugo dusenga. Byakunda kubwira abantu ngo sinaretse inzoga kubera ko nta n'izo nzi mu buzima bwanjye. Niko nakuze. Ndabashimira cyane ko banoje iyi nzira, kandi ndanezerewe. Ntabwo nakirirwa mbabwira ngo ndacyabirimo, kuko aha ntabwo ari mu kabari twahuriye. Imana ihabwe icyubahiro cyinshi ko igikomeje kandi kumurereza amaboko. Haleluya. Imana ishimwe. Haleluya, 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 haleluya. Aloyizi ndamukunda, tumanye igihe kirekire. Twabonanye ari kumbwira ati njyewe na Imana yanyishije uburagi, ati kandi mama yamwise amezi 12 mu nda, ngo azi ko atazavuka. Byari bikomeye, numva nanjye ngize agahinda. Nibutse ukuntu nanjye umuntu yigeze yankubita ifuni mu mutwe agira ngo ndapfa, ariko bishimira Imana yuko aho umuntu yakubise ifuni mu mutwe, Imana yahakubise ijambo ryayo. Haleluya, haleluya. Rero naje ngerewe, ariko Aloyizi namufashije mu buryo bwinshi, ariko binyanzemo kuko ni televiziyo iri hano yitwa Umwuka TV ni iyanjye. Ni njye wamufashije mu buryo bwo kugira ngo bibera yivuga gutya, ariko binyanze mu nda kugira ngo ngire akandi kantu nongeraho. Reka madamu wanjye aze hano. Madamu haguruka uze hano. Madamu wanjye ngwino, ngwino, ngwino. Naze rwose ko ari mwiza, zarabuzwa n'icyo kuzi. Naze ni ukuri uko twashakanye Imana yavuze. Njye na madamu wanjye dukunda Aloyizi. Hari n'indirimbo Aloyizi yakoze irimo madamu wanjye. Abakunda indirimbo za Aloyizi muzajya mumubonamo uyu nguyu. Kubw'ibyo nonyakongera ko Aloyizi ngiye kumuha 30,000. Nicyo nongeyeho kubona ubufasha bwawe. Aloyizi turamukunda njye na madamu. Reka na madamu agire cyane. Haleluya.
Haleluya. Aloyizi turamukunda mu muryango wacu. Haleluya. Haleluya. Icyo ngira ngo nongereho nuko nubwo navuye mu cyaro ariko nageze hano hari abandi babyeyi Imana yagiye impa batandukanye batumye ntashobora kuba natana. Ndashimira cyane n'umuganga njya nkunda ko ejo nari ndiho mbwira mama ngo ngiye kureba umuganga wo mu mujyi n'uriya nakubwiraga. Hanyuma biri guca live byose mureba niwe yarambwiye ngo ibigendo tuze. Hanyuma izi ndirimbo zose uko muzibona mbitse inyandiko nayikoze nta n'iripfumuye mfite. Reka nsabe producer Marite ahaguruke na madamu tujye dushimira abantu bakiriho. Uriya mugabo yagitangiye kuri buri kimwe, niyo nabura itike yantegera nkajya gukora indirimbo. Haleluya. Mana ishimwe. Ndabashimiye imbere y'abantu kandi muri abavandimwe beza. Izi ndirimbo zose uko mugenda mwumva zifasha imitima y'abantu ziri mu biganza bye. Niwe uzitunganya, niwe ukora buri kimwe. Aherutse kudukorera indi ndirimbo nshyashya nakoranye n'umugabo bita Kagame Sharire. Ni indirimbo nziza cyane abantu bakunze, nawe niwe wayikoze kandi mu bwitange bwinshi cyane. Imana iguhereze umugisha kandi umugisha w'Imana uzawubone mvugiye hano ku ruhimbi, ugere no mu bana, ugere no mu bisekuruza byawe. Imana ishimwe, nimwiruhikire. Hanyuma Japhet Pro Imana umugisha yayikoreye lyrics turi muri lockdown. Imana umugisha Deo, Imana umugisha abantu bose bamfashije. Ari igihe nari bubone umwanya wo kugaruka hano, ni benshi cyane arikirije mbiko. Imana umugisha abacuranzi, ndabashimiye cyane kandi ndabakunda, kandi n'ibindi bihe Imana izadukoresha iby'ubutwari. Imana umugisha korali duhuza umutima, Imana umugisha worship team, Imana umugisha abo twaririmbanye hano imbere. Hanyuma hano hari mushiki wanjye na muramu wanjye, reka bahaguruke nabo bahereze Imana icyubahiro. Igihe cyagiye ntibavuge we, ariko bahereze Imana icyubahiro. Imana ishimwe. Haleluya. Uriya rero ni mushiki wanjye na muramu wanjye, baturutse ahantu kure kuza kunshyigikira. Ndanezerewe cyane ku bwanyu. Imana ishimwe. Haleluya. Ibi biratandukanye cyane. Njyewe n'imfura mu muryango, ibyo ari byo byose ubwo ataje kunsura kuri gereza yabonye ko nakomeje imirimo, nawe azatanga ubundi burere ku bandi bana basigaye. Haleluya. Niba mubyumvise nk'ababyeyi mwayihereje icyubahiro. Imana ishimwe. Aha ntabwo ari kuri gereza baje kunsura, nari mvuze ngo nawe azagenda atanga ubundi burere bwiza ku bandi bana basigaye. Haleluya. Ni benshi rero nashimira, ariko sinakwibagirwa gushimira itorero ryanjye, ubuyobozi. Mu by'ukuri kubera akazi nkora sinkunze kuboneka cyane. Iki gitekerezo nkigira nakigejeje kuri mwarimu Fabien, yanyumvishije kubi, ntabwo mu by'ukuri yanyumvishije cyane. Gira groupe nkunda gusenga cyane ku wa mbere hano, ariko ku cyumweru simboneke cyane. Ariko narabimubwiye abyakira neza, mwanyeretse umutima w'ubupfura. Imana ibahe umugisha. Ku buyobozi bwose n'umushumba ndashimira Pastor Mutesi. Nta kintu ndicyo guhagurutsa umuntu Imana yahamagaye namubwira ngo ngwino akaza. Nababwiye ko mukunda, ariko uko umutima ubizi ntabwo umunwa wabivuga. Igihe ni gitoya, ndabizi ko uwayoboye ari kumbwira ngo ningire vuba, ariko icyo namubwira ndabizi ko ari umunyabwenge cyane. Uko umutima ubizi ntabwo ari ko umunwa wabivuga. Ni ukuri ubyumve gutyo. Ndashimira abantu mwese mwaje hano ku bwanjye, kandi mwumve ko mbashimiye. Ndashimira Sandrine, arahari. Haleluya. Yagiye akurikirana akantu ku kandi uko igitaramo kiri gutegurwa. Ni byinshi arabizi, ariko Imana imuhe umugisha. Gurupe abanyamwuka twararanye amajoro dusenga, ndabashimiye. Hanyuma ndashimira cyane n'undi wese wasengeye ibi bintu kugira ngo bigende neza.
hari abandi bantu ushimira cyane. Byari kugorana, nashimiye amakorali na worship team, ariko hari abahanzi baje kunshyigikira. Ni ikiguzi cyinshi cy'umwanya. Niba bazamara imyaka 150 n'amasaha 5, bakaba bafashe amasaha 5 bakayamereza, igihe cyanjye cyo kubaho ndagitwaye. Imana ibahereze umugisha. Christian na mami, Imana ibahereze umugisha. Nakunze guca bugufi kwanyu, kwa mami nakunze guca bugufi cyane kwa Christian, kandi mwanyigishije byinshi. Imana ibahereze umugisha. Icyamba nkazatera ikirenge neza mu cyanyu kikakwirwamo neza. Haleluya! Imana ishimwe. Ndashimira Enode n'abandi bose bari kuri ubu buhanga. Imana ibaha umugisha. Ndashimira umubyeyi. Hereza Imana icyubahiro. Inama zawe ni ingenzi kandi zingeraho nkazumva. Ndashimira mwese. Imana ibaha umugisha. N'uwo ntavuze mwese ndabashimiye kandi ndanezerewe cyane. Hari igihe rero naza kwibuka uwo ndashimiye, ariko n'ukuri ndanezerewe. Nshobora kugenda nkaba nabimubwira, ariko mwumve ko mwese mbashimiye kandi Imana yakoze kumpa aya mahirwe. Ntabwo nari nyakwiye, nubwo nakize uburagi, ariko nicyo gisimba cyari bumfate kandi mba naribagiranye. Ariko ishimwe ko itatumye ko umuhigo w'ibyampigaga, ahubwo igatanga ingabo nyinshi ku bwanjye. Haleluya! Muhimere Imana icyubahiro. Arakoze cyane. Duhuze umutima muzamuka kuri stage. Twakiriye Vedaste and Christian. Nahaguruka suza iteraniro mu izina rya Yesu. Mwakiriza amashyi menshi. Christian, Imana imuhe umugisha. Imana imuhe umugisha. Hagira umudiyakoni aze atwara iki giseke. Muzike memuretse. Twashimiye Simeo waduhaye sound nziza kuva iki gitaramo gitangira kugeza uyu mwanya. No kuri Imana imuhe umugisha. Abantu mwese mushyigikira, mugira inshuti, abantu boroheje, Imana igibaho umugisha. Umuntu utaha ubukwe bw'umukene, Imana igimuha umugisha. Umuntu ujya gusura abakene, Imana imuha umugisha. Umuntu w'umukire ufata umukene akamugira inshuti, Imana imuha umugisha. Hari abandi rero bazi gukundana n'abakire gusa, batajya bakundana n'abakene. Ugasanga iwawe haza abakire gusa, kandi burya baje kureba ukuntu amarido atajyanye n'intebe, uburyo ifiriti mutayumukije, uburyo ibisorori byanyu bitameze neza atari umweru, kandi nyamara umukene umwicaza muri ziriya ntebe z'iwawe. Sha atahavuga ati Uwiteka yarambwiye ko nzicarana n'abakomeye. Nigeze zana umubyeyi umwe dusengana iwanjye, ateraza ahantu hasi n'ijungujugu, akavuga se nk'uyu nguyu ahantu ko nta n'ibirenze bihari mu by'ukuri. Mujye mwige kubana n'abantu boroheje. Imana ibahe umugisha gushyigikira Aloyizi, kandi Imana izamugeza ahandi hantu hakomeye. Duhuze umutima. Baje hano mu iteraniro rya mbere rya saa moya, na n'uyu mwanya saa moya z'ijoro zisanze bakiri hano. Bambaye ibyera, cyane cyane uyu mumama uri kuzanya umufite nyinya. Imana imuhe umugisha. Twongere tubakomere amashyi. Imana ibahe umugisha. Ibi ngibi mushobora kuzabyibagirwa, ariko Imana ntizabyibagirwe ko mwabaye ahangaha kandi ko mwashyigikiye uworoheje. No kuri Imana ibahe umugisha. Ntimunabinegirije, mukaza mwambaye neza muri mwese, mukarepeta. Abantu b'abagabo n'ababyeyi n'abariya bananiwe, mu by'ukuri Imana ibagire neza. Kandi izabyibuke nugera ku iseta, uzayibutse n'uyu mugoroba, izahite bicamo nk'abaheburayo. Muvuge ngo amen. Ngaho mujye kudukubitiraho indirimbo imwe, cyangwa mwadukubitiyeho enye nziza cyane, mujye gukubitaho imwe ya yindi y'umwaka. Leta nakira Vedaste, turaba turi kugana ku musozo, mwihangane.